Ahagana saa 9 z'amanywa nibwo mu mujyi wa Ruhango imodoka yafashwe n'inkongi y'umuriro. Imodoka taxi minibus yafashwe n'inkongi y'umuriro maze irashyira kongoka. Imodoka ngo yari yaje mu igaraje ryitwa Jeredi ndetse ngo imodoka yari yamaze no gukorwa, ahubwo ngo bategereje uko ngo nyirayo aza kuyitwara akayikura mu igaraje. Ariko ngo baje gutungurwa nuko babonye imodoka yatangiye gucumba umwotsi, abaturage batangira kugenda bayizimya. Uko barushaho kugenda bayizimya inako inkongi y'umuriro yibasiraga imodoka igakomeza kugenda ishya. Iyo tureba ariko iyo zirabaje kare ntago imodoka iba yahi. Nuko bango abantu baje baturutse kuri police harimo umugabo ushinzwe ngo abari imitekano ibari iki araje ataho kwa Fandangerike. Ntabwo haba harimo gazi ngo hatagira ibintu bimutwikira mu nzu. Gusa ariko abaturage baje gukomeza kugenda bitabaza inzego zitandukanye kugira ngo baze kubafasha kuzimya iyi modoka. Nibwo inzego z'umutekano mu karere ka Ruhango zaje kuzimya iyi modoka, nyamara biza kwanga. Iyi modoka ikomeza kugenda ifatwa n'inkongi y'umuriro kandi yari yaje kuyikoresha, ariko ngo yababajwe cyane no kuntu imodoka yaje gushyikagurumana ndetse ariko akaza guhura n'ikibazo cyo kubura ubutabazi bw'iyi modoka iba yazimwa hakiri kare. Gusa uyu mbonega bavuga yuko ngo nta watunga agatoki ngo ibyamubaye hari ibyago bikomeye cyane. Gusa ariko agasaba inzego zitandukanye kuba hakomeza gukorwa iperereza hakamenyekana icyateye inkongi y'umuriro yatwitse imodoka. Nahuye n'ikibazo mpanuka nahuye nayo y'imodoka yanjye najyanye mu igaraje kwa Jeredi, nagiye nyijyanye ku itariki 9 ndayimusigira nshaka kujya njye muri kontorori. Icyo nasaba Sirasi no kumvuganira kuko Sirasi yari ifite Sirasi nari narishyuye y'umwaka yandenganura ikari buryo yanze yamfasha. Kugeza ubu abo bantu bahise banaturuka baracitse, ndasaba ubuvugizi yuko bashakishwa nabo bagasobanura ikibazo cy'iyo mpanuka kuko imodoka niyo bari yari mu maboko yabo. Aba ni bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bo bavuga yuko ngo babonye iyi modoka iri gushya, nyamara ngo bagerageza kuza kuyizimya biza kurangira imodoka ikomeje kugenda ifatwa n'inkongi y'umuriro. Nubwo ariko ngo bagerageje kwitabaza inzego zitandukanye, imodoka izwi nka kizimyamoto ituruka mu karere ka Nyanza iyo yabagezeho mu masaha saa 12 imodoka yamaze gukongoka byarangiye. Impanuka y'imodoka yatangiye mbona umuriro ushumuka hariya hafi ya moteri, ngerageza gufata itaka n'abandi bahungu bari barahangaha turazimya biranga, ngiruka nkajya kuzana kizimyamwoto hariya ku muturanyi ufite burangeri, nzana kizimyamwoto ndazimya nabwo biranga ishyiramo, ndongera njya kuzana indi ku mwarimu sako ndazimya birongera biranga imodoka yari imaze gufatwa. Ariko naribwe hageze nayo kare bahamagara polisi y'imodoka yari izimya niyo yaje izimya, ariko n'ubundi ubona ko meze nk'aho byarangiye. Bagerageje kuzimya iranga ariko ntekereza ko n'ubutabazi bwaba bwahageze wenda butinze. Kizimyamwoto ya polisi yaturutse Nyanza yahageze isanga imodoka yarangije gushya. Bakoresheje kizimyamwoto zaho hafi zo ku mabanki zagira icyo zitanga kuko zifite imbaraga nkeya. Ni ukuvuga ngo buriya amabyanga byakunda amakuru yose yizewe n'abakanishi bari bari kuyikora bayafite. Mbonge na ikintu nasaba Siranse ni uko yamufasha kuba yamushumbusha akabona indi modoka kuko yahombye. Bigaragara ko yahombye imodoka yahiye yose burundu. Abaturage bakifuza yuko ngo iyi modoka ya kizimyamoto yaza no mu karere kabo ka Ruhango bite no ngo bajya kwitabaza iturutse mu karere ka Nyanza ndetse ariko ikabageraho yatinze, bagasaba yuko ngo no mu karere ka Ruhango haba imodoka nk'iyi yazaza ikumira impanuka nk'izi z'inkongi y'umuriro. Bamwe mu bakozi bakora muri iri garaje rizwi nko kwa Jeredi, iyi modoka ikitangira gukongoka nabo bagerageje gukomeza kugenda bayizimya, ariko babonye iyi modoka irushaho kugenda yaka baje gushyiramo bugeri baragenda. Kugeza amagingo aba bakanishi bakanikaga iyi modoka ntabwo baramenyekana aho baba baherereye. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhango Nemeyimana Jean Bosco ku murongo wa telefone aganira na BTN TV agira inama abaturage kujya bakoreshereza mu magaraje azwi aho kujya gukoresha mu magaraje atazwi. Andi makuru yisumbuyeho ku bijyanye n'icyaba cyarateye abazwa ribiri iri mu iperereza, kuko kugeza ubu twe ntabwo turamenya icyaba cyarateye iriya nkongi y'umuriro. Icya mbere ni uko ni ibintu bibiri, ari umuturage ujya gukoresha najye gukoresha ahantu yizeye ko bari bumukorere neza, yizeye ko hari ibikoresho
bikenewe byose hanyuma icya kabiri ni nuko abantu bakwiye gukorera ahantu hameze neza kuko hariya ntabwo ari mu igaraje ni mu gisa ni igaraje. Iyi modoka ya taxi minibisi yatangiye gushya hagana saa 9 z'amanywa igeza saa 12 z'umugoroba bagikomeje kuyizimya. Gusa nanone urwego rw'ubugenzacyaha RIB ruracyakora ubushakashatsi kugira ngo amenyekane cyaba cyarateje inkongi y'umuriro gutwika iyi modoka. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, ahandi ndi mu mujyi rwagati wa Ruhango, ni mu kagari ka Nyamagana, mu karere ka Ruhango, mu ntara ya Majyepfo. Uyu munsi mu Rwanda wizihijwe mu karere ka Bugesera umurenge wa Ntarama mu kagari ka Cyugaro. Andre Gitembagara uyobora urugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda akaba yatangaje ko nubwo hari ikibazo cy'ubuke ariko babona hari byo kwishimirwa. Ku rwego rw'igihugu cyacu nyuma gatoya Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 ho 1995 twari dufite abaforomokazi batagera kuri 500. Ubu ngubu tuvugana dufite abaforomokazi ababyaza bose hamwe bagera ku 14,600. Urumva mu myaka mikeya umubare kwiyongereye ariko uretse n'umubare gusa n'ibyo dukora byariyongereye byiza bo ndavuga karite n'imyigire yacu yabaye myiza. Iki gihe kera mbere gato ya Jenoside twakoraga training z'abanasi hafi ya bose twatreninga ibyo bitaga AD Associate Nurses. Ubu ngubu tuvugana uyu munsi wa none dutreninga abanasi bo ku cyiciro cya mbere cya kaminuza diploma level, tugatreninga abo ku cyiciro cya kabiri bachelor's level, icyiciro cya gatatu cya masters ndetse na PhD dufite abadoctors muri nursing. Urumva ariko umugabo wacu maze gutera imbere mu buryo bw'imyigire no mu buryo bwo organized. Dufite regulatory body yo bita council, tukagira n'urwego rw'uvugizi arirwo aranemyo. Mu buryo rusange ni umugabo maze gutera imbere ku rwego rw'igihugu ariko no ku rwego rw'isi maze gutera imbere. Ndetse najya nkubwira ko ubu ngubu u Rwanda ari twebwe tu representa mu rugaga duhuriramo twese ku isi abaforomo n'abaforomokazi itwe turupresenta Afrika. Nkabamagaze muri board ya International Council of Nurses uhagarariye umugabane wa Afrika. Urumva urwego rwabwarwo hari ukuntu wenda buryo umuntu yambaye ikiriza atabona ko kera. Twe ni tubona neza ko ku rwego tugezemo ariko hariho nabo hanze babamaze kubona ko tugeze ku rwego rwiza. Uwimana Letitia ni umuturage utuye mu mudugudu w'Ingabo mu kagari ka Cyugaro mu murenge wa Ntarama atangaza ko bajya bagera kwa muganga bakagorwa no kutakirirwa igihe kubera ubuke bw'abaganga. Agatangaza ko kino kibazo gikwiriye kuba cyashakirwa umuti. Hari igihe baba bakeya abarwayi bakaba benshi aho ngaho bashaka kuzongera abakozi. Nicyo kibazo tubona ni bakeya ugereranyije n'ababagana. Ababagana ni benshi ariko abaganga ukabona ari bakeya, hakaba umwe abatinze kubona serivisi kubera wenda akandi kazi baba barimo. Dr Gitembagara Andre yavuze ko koko usanga abaforomo ari bake aho unasanga bagira akazi kenshi bitewe n'abarwayi baba bagomba gufasha. Atangaza ko hakenewe ishoramari mu mwuga w'ubuforomo n'ububyaza rikozwe na Leta ndetse n'abashoramari ku giti cyabo. Unabikurikiranye mu Rwanda ukareba ubibonera cyane cyane muri serivisi utanga ugeze nko ku kigo nderabuzima nk'urugero ugasanga umuforomo umwe cyangwa umuforomo kazi arayizama ari wenyine agomba kwakira abarwayi, agomba kubavura, agomba gutransfera, agomba gusuzuma rimwe na rimwe afite n'abari mu bitaro agomba kugira kuvura. Mu byukuri ubona yuko tukiri bake cyane kandi ibyo ngibyo ntabwo bigira ingaruka gusa ku buzima bw'umuforomo cyangwa umuforomo kazi utanga iyo serivisi ariko no ku buzima bw'abo duha serivisi. Ikibazo cy'ubuke rero kiracyagaragara cyane mu byukuri rero hakenewe ikintu cya investment gushyira ishoramari ari nayo ntuze ari nayo sanganyamatsiko uyu munsi. Dusaba ko Leta abikorera bakwiye gushyira ishoramari muri umwuga w'uforomo n'ububyaza kuko mu by'ukuri uyu mwuga uretse kuba ari umwuga ufatiye runini ekonomi z'igihugu ubuzima bw'abaturage ariko ni umwuga no ku isi ufite umurimo. Duforomye abaforomokazi benshi mu by'ukuri ntabwo ari igihombo ku gihugu ahubwo ni iki ni investment twadushyizemo yindi. Harimo nk'ubu ngubu dufite ingero abantu benshi bihugu bishobora gushakisha abaforomo muri Afurika barabuze. Hari ingamba ziba zihari ariko ubona ko umuvuduko uko tubyifuza zitagendanye n'umuvuduko tubishaka. Hari ingamba zijyanye n'imyigire kongera umubare w'abiga ndetse hari n'amashuri yagiyeho yo kukirisha hasi kugira ngo bazamure vuba na vuba
bazamukiye mu mwuga ariko mu byukuri ubona abana barangiza ni bake cyane ugeranije nabo twifuza ha mu gihugu cyacu no hanze icyo rero ni ikibazo kigihari ntavuga ngo kirakemuka ku munsi wa none ariko tubiganira na Ministeri y'ubuzima buri gihe kugira ngo dushake igisubizo cyabyo. Mu butumwa bwe yatanze kuri uyu munsi yashimiye abaforomo n'abaforomokazi akazi gakomeye bakora, abasaba gukomereza aho bakanoza neza akazi bakora ndetse atangaza ko umwuga bakora ari mwiza kandi wiyubashye mu Rwanda no ku isi, abasaba kuwukora bishimye ndetse anakangurira leta n'abashoramari gushora imari igaragara muri uyu mwuga kuko batanatinda kubona inyungu kandi bizazamura amikoro y'igihugu. Uyu munsi ukaba waranzwe no gutanga mitiweli ku bantu igihumbi ndetse uru rugaga rukaba rwaranasaniye amazu abiri imiryango ibiri yabacitse ku icumu rya genocide yakorewe abatutsi byagaragaraga ko amazu yabo yarashaje abarizwa mu murenge wa Ntarama mu kagari ka Cyugaro. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Bugesera mu burasirazuba bw'u Rwanda.